gusiga gufashwe n'umubiri. Akimara kumva nuko kuguru ni nabwo yashatse no kunyica nkandagira umutwe nk'umusaya sinapfa. Arangije ahita y'Impemburo TV. Nyogokuru akimara kumurikira abo babyeyi b'izo nyabingize aravuga ngo icyo mushaka. Nyabingize amusabye yuko zanuramo. Ubwo nari narabaye inzu y'abadayimoni. Impemburo TV. Ariko bijya bimukoresha nibikamuhemukire. Noneho umukandata we yanyoreje ibintu byo kumemukira. Nibwo natangiye kujya Impemburo TV. Yajya kurogesha mu bapfumu bakamuha amakuru. None ikibazo cyaje kubamo umugabo wa mama. Iwabona baramubwiye ati uwo mwana tumutambe natwe. Impemburo TV. Kujyaza Nyabingize ze kurya no kunywa. Nyabingize arya zikana. None se koko ibyo bintu yashyiraga aho ngaho zarabiryaga cyangwa niwe wabiryaga nyine we wari inzu ya Nyabingi. Impemburo TV. Ikindi Nyabingi zamungabanyije ubwenge. Impemburo TV. Iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Reka nongere mbasuzure mbaye ikaze mbifuriza amahoro y'Imana ahantu hose muherereye. Nizere ko mumeze neza cyane. Niba ari mu gitondo nizere ko uyu munsi uzo kukubera mwiza. Niba ari mugoroba kandi nizere kuri buze kugira ijoro ryiza. Iyi ni Impemburo TV, ni gihe cyacyo guhembuka kandi ugahembura abandi. Njye nitwa Vitali, mba ndi kumwe nawe kuri kamera. Uyu munsi rero tugize umugisha wo kubana n'uyu musore mubona imbere yacu. Tugiye kuganira ariko turaza kugaruka cyane cyane ku buhamya bwe. Ni umusore ufite ubuhamya bukomeye kandi ndizera ndashidikanya ku buribuze guhembura umutima wawe udukurikiye muri aka kanya. Aho tuba duherereye ni kuri Alanome Business Center. Ni hano kagugafi yo kwa Padre. Ni ahantu heza, hari jaride nziza, hari ibyuma byiza byo kuruhukiramo, hari n'amaofisi meza, hari n'amasare meza. Ni ahantu heza wagana kandi ukabona serivisi nziza cyane. Reka dutangire tugusuhuza. Murakoze cyane. Amakuru kimeze ute? Ndaho ndashima Imana. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Umeze neza, umeze neza. Ndashima umwami Yesu yankuye kure. Nawe mbanje gusuhuza abakurikira Impemburo TV. Yego. Mbifuriza amahoro y'Imana. Kandi no bazabone iherezo ryiza. Nicyo kiruta byose. Yego. Aha, watangira utwibwira. Mu kwibwira kwanjye ndi umuhanuzi witwa Yeremiya Imana yahagurukije. Uri? Njyewe ndi umuhanuzi, Imana yise umuhanuzi Yeremiya. Irambwira ati nkwise Yeremiya umuhanuzi w'amahanga, nk'uko wavuye kure uzaca mu bikomeye, ariko nzandi kumwe nawe. Kuko Imana yo mu ijuru yampaye iryo sezerano, kandi ibyo Imana yambwiye ko nzaca mu bikomeye n'ubundi ndi kubinyuramo. Ndi kubinyuramo. Imana yakwise Yeremiya. Yeremiya. Uri umuhanuzi? Ndi umuhanuzi. Yarabikwise cyangwa n'ubusanzwe uri n'umuhanuzi? Njyewe ubusanzwe ndi umuhanuzi, ariko njyewe iranuma, inuma impande zose ku buryo n'ubwo no mu mihanda mbwiriza no mu masoko ndabwiriza ye yanumye. Ubundi gukorana nayo mu ijambo ngo igihe cyo kunuma ku bantu nikigera nabwo izanuma. Okay. Hanyuma rero wenda watwibwira amazina yawe bwite atari ayo mazina Imana yakwise Yeremiya. Yego. Amazina niswe n'umubyeyi ni Sibomana Eric, ariko ni mama wayanyise kuko data ntabwo yigeze ayanyita kuko ntiyanyemeraga, na n'ubu ntabwo akinyemera. Uramwe? Mama niwe wanyise izina Sibomana Eric. Kuko iri zina Sibomana yaryise yarinyita. Yarinyise kubera ko data yanyanze nyiri mutoya, akavuga ko nari umwana w'akanyaga nyiri uruhinja, yarangiza akanyoreza umugore wo kunyica. Ni nabwo Yesu anyita izina rivuga ngo Sibomana, abantu Sibomana. Naho ngaho risobanura. Naho ngaho. Papa we ngo yakoherereje umuntu wo kukwica? Yo kunyica nyiri muto. Amvuna ukuguru kw'iburyo. Arakuvuna. Ku buryo mama yamaze nk'amezi nk'ataratu kwa muganga gusiga gufashwe n'umubiri. Akimara kumva nuko kuguru, ni nabwo yashatse no kunyica nkandagira umutwe nk'umusaya sinapfa. Arangije ahita yirukanka kuko mama yaramuhereje nka gutya umuntu ashaka kugusura mu rugo ukamuhereza umwana. Kuko data aturuka ku Kamonyi, mu karere ka Kamonyi, murenge wa Gacurabwenge. Uwo mudamu waho yari yaje kuvuga ati ni umuvandimwe we. Yaje mu rwego rwo kuvuga ngo umugabo wawe ni umuvandimwe wanjye, ariko haje ari inumwa yo kunyica.
Imana irindokora muri ubwo buryo. Nibwo no Imana yaje kundokora ariko mama we ntago yahise amenya ko yatumweho. Mama yaje kubimenya nyuma ariko navuye mu bitaro. Ariko mu kuva mu bitaro mama yari yabanje kujya kwa data kuko ntago bigeze babana. Yamuteye inda amaze kumutera inda kugira mama azamenye kwa data iwabo ni umugabo wari uhango ku Ruyenzi. Mama yabaga ku Ruyenzi n'ubu ni hakiba, niwe bamubwiye ati umuntu waguteye inda, umugabo waguteye inda nzi iwabo. Nzi iwabo tuzaze makwereke. Nibwo yagiye aho ngaho gacurabwenge barahamwereka. Mbwe na mbere yuko dukomeza nandi kugira ngo mbanze imenye ukuntu papa we yashatse kukwica, ariko turaza kubyinjiramo neza tubive imuzi. Ariko reka mbanze ngusabwe udusengere kugira ngo tubone uko twinjira nyirizina mu buhamya bwawe, kuko numva ari ubuhamya bukomeye cyane. Niba papa wawe yaragukandagiye Imana ikakurokora, niba yaragutumyeho umuntu akakuvuna agira ntupfe, n'uyu munsi ukaba uhari, ni ubuhamya bukomeye. Hari nishobora kuba hari n'ibindi bikomeye tutari twumva. Reka ubanze dusenge kugira ngo tubone uko twinjiramo neza. Uwiteka Mana yacu, uri Imana igera neza, uri Imana ikomeye. Turagushimiye Kristo muri iki gitondo kuba wabashije ko tugera hano, kuba twaje mu binyabiziga byakozwe n'abana b'abantu tukahashika amahoro. Nyiringabo, turagushimiye ko wemeye ko dutambutsa ubu buhamya bwambayeho, kandi Uwiteka byose warabimishuriye ko bingana. Data, ndagushimiye ko hari abantu ukirinda kandi ukabarinda mu byago n'amakuba barimo, ndetse bamwe ukabarinda bari kwa muganga bikomeye, abandi ukabarinda impanuka bari bazi baterereje, abandi ukabarinda byari bikomeye. Uwiteka, ndagushimiye, komeza ubane natwe mu izina ryawe. Ubu buhamya buhindura abana bawe, kandi n'abari mu nzira z'ibibazo bakwegere kandi bagire neza. Bisabye nizeye mu izina ryawe. Amen, amen. Ubuhamya bwawe rero turaza kubuhera he? Turaza kubuhera kuri icyo gihe papa wawe ashaka kukwica cyangwa niho ni naho bive mu mizi. Turabuheraho data ashaka kunyica. Niho tubuhera, kuko ni naho natangiye kubabarira. Niho watangiye kubabarira? Niho natangiye kubabarira, kuko nge nababaye nyiri uruhinja. Kandi mu kubabara nyiri uruhinja, urumva ko nababaye mfite nk'amezi ngo ni nk'atanu gutya ataratu, nibwo umubabaro wangezeho. Noneho mama akimara kunjyana iwabo, data kihagi akimenya ko umukobwa yateye inda yaje, kandi amuzaniye umwana, data yahise amunga. Yari amunze kuko yari afite imiryango ngo za Nyabikenye niho yahungiraga. Aramunga, mu kumunga noneho mama aza kuhava aragenda, kuko yaraje kubasura ubwa mbere, kuko nyogokuru yajyaga yigamba avuga ngo nyoko yakuzanikira umwana mutoya, yaje afite agahinda n'umubabaro yuko umuhungu wanjye yamuteye inda, ubwo arangije akamwanga. Akamwanga, urumva habayemo ikibazo cyo kumwanga kuko yaranamuhungaga, avuga ko nataruhi. None se ubundi wenda yakuzizaga iki? Watangiye watwibwiye, ariko nibajye kukubaza itorero usengeramo. Yego, nsengera muri ADPR hano mu cyahafi. Cyahafi ya ADPR niho nsengera. Yego, none se papa wawe ni iki kintu yakuzizaga kugira ngo akwange gutyo, akwangukire n'uruhinja? Ngewe ko mbibona, mbona ari Satani wandwanyije kera agakora muri data. Kuko niba umuntu w'umugabo ashaka kwanga uruhinja, ahubwo akacura n'umugambi wo kugira ngo arwice, urumva ni Satani wamukoreyemo. Njye niko mbibona. Nuko rero bakajya bagucurira gutyo, mama akomeza kugenda guhunga aguhungana. Noneho ubwo ukuntu byagenze, data akimara kugenda aho ngaho za Nyabikenye, mama yaje kubasura bisanzwe. Data angaza kugaruka ashize nk'ibyumweru bibiri, ariko yari yaramunze kurya. Abantu baravugaga ati umuntu akuzaniye umwana wawe uramuhunze. Noneho nibwo data yakomezanye urwo rwango rukomeye. Urwo rwango rukomeye akomeza kurukuza, ari nabwo igihe cyaje kugera mama arangije arabyihorera, abonye ko umugabo amuteye inda atakimushaka. Ubwo nibwo nabaye ku Ruyenzi, igihe kiza kugera
ngo maze kugera umwaka umaze gutambuka nyogokura za kunsura bisanzwe nyogokura abwira mama ko ati rwose nibwo umuhungu wanjye yabaye ikigoryi akanga umwana wawe ariko ngiye uyu n'umwuzukuru wanjye kuko ni imfura mu buzukuru yavugaga ngo ni umwuzukuru wanjye wa mbere ni umwuzukuru wanjye wa mbere nkunda ati ni ubwa mbere mbonye umwuzukuru niyo mpamvu nanjye nishimiye ko na mutwara kabo wanjye nibwo ise yamwanze ariko nge nago nzamwanga naho byahereye nyogo kora kajyaza kunsura maze kugira imyaka 5 arangije amugatira umwana amaze gukura none ngo yaza kanansura kaba mu rugo ubwo ngubwo bimaze kugera gutyo mama araza kumuma nyogo kora ariko naye aramfite imigambi itari myiza kuko nyogo kuru yoroye nyabingi nibitega arabyoroye nyabingi nibitegare habantu ngo bakibyoroye n'uyu munsi ibyagakonde barahari bakibyoroye cyane n'ukuru wawe yarabyoroye aranungwa aracyabyoroye yako komana noneho muri ibyo bitega yoroye byamubwiye biranavuga uri umuntu ukoresha ibitega ashaka kukureba akahita abona icyo zaba cyo akahita gufunga akahita gufungira imigisha birahari ba unkaguka imana iduha umwuka wo kurondora nabari abantu bakoresha imyuka mibi nabo bararondora kandi ibintu bimenywa n'abantu bake ibi bintu bimenywa n'abantu byabayeho hari umuntu ushobora kumva mvuga ibi akagira ngo ndikubeshye ibi bintu bibaho nkaguka ukabona umwana bamutambya akiri muto abaye debile ukabona undi bamugize umusazi umuntu ukabona rwose niba ari umwana ukanyuza izo siri kunyeganyega nk'igipupi bira bintu nibitega babakoresheje nazanyabingi ubwo urumva ikintu byaje kugenda nyogo kura kimara kumfata akimara kugira iyo myaka 5 nabaye mu rugo iwe ariko kujyamenya aya makuru ni imana yamaye kuko nange sinayamenya umuntu agufiteho umugambi mubi akaba yaragukoreye ufite imyaka 5 ntago wapfa kubimenya nange nabimenya ariko byanyuzehe mu gusenga ni imana yaje kubimishurira nyimara gukizwa imana rero yaje kumbwira ngo tugifite imyaka 5 ati nyogokuru wa yaragutambye agutamba mu bigirwamana ntabyo wibukaga se wowe ntago wabyibuka kandi mu kugutamba buryo uhitubura n'ubwenge n'umuntu ashobora no kugutamba ufite n'imyaka nka 30 n'urugero ibintu yagukoze niba yaraguhereye no kugacuma kuko aba yagutwaye ubwenge nabyo wamenya n'umuntu wanakuroza ari ibintu yagushyize mu mubiri ushobora kuvuga ngo byarizanye nta nubwo wamenya n'icyo umuntu yaguhaye hano hanze hari abatekinisiye abakozi ba satani bo ku rwego rwo hejuru niyo mpamvu ibintu umunyogo kure yankoze yabinkoze mfite imyaka 5 ariko abikora akoresheje buriya inzoga niyo mpamvu nakubwira ngo buri umuntu unywa inzoga rero inzoga buriya ni icyaha gikomeye cyane niko abantu bazisingiza inzoga buriya ni ibiryo by'abazimu n'imitongero yo ku nzoga iragatsindwa n'imana iriya mitongero yo ku nzoga kugira ngo izakuveho biba ngombwa ko umudayimoni w'iyo nzoga kuvamo no kugira ngo tugusengere ukire wanyweye inzoga unywa inzoga n'ibishoboka biba ngombwa kureka inzoga harimo n'abantu baroga kunywa inzoga akanywa inzoga kuko n'amakazi 5 yayanywa bakabikuroga kuzinywa abantu cyangwa tubona banywa nk'amakazi yo nkangahe baba barabibaroze no kugutongerera ntuzagira icyo wimarira no kugutongera ntuzuba ku rugo no kugutongerera wamara guhembwa amafaranga yose agashira mu kabari biriya bintu barabikora ni ibintu bakora bya gakondo ugasanga batongera abana babo ku ruzerero umwuka ruzerero ni biriya bintu byose rero ni izo ngaruka zabyo bibazaho icyo noneho nsubiye inyuma nyogokuru yaranongera amagambo imana yambwiye ndacyayibuka kandi arababaje nyogokuru yarambwiye yaranongereye aravuga ngo uyu mwana ndamubamurikiye babyeyi buranyabingi bazita babyeyi niyo mpamvu n'abantu benshi bajya kuraguza mu bapfumu umupfumu aramubwira ati tubwire icyo ababyeyi ngo tumubwire iki n'iki kiniki barahari ni benshi nabo biteje akaga ariko noneho yaravuze ati uyu mwana ndamubamurikiye babyeyi ati kandi icyo muzashaka kuri we ati muzagikore niko barabamurika ati na mushaka ko azabakorera azabakorere kuko imana yambwiye ngo yankuye mu kuba
umukozi wabo wazanyabingi ukubatwa nabyo bayi barangiza umurage wabyo kuko bayi barangiza umupfumu uhagarariye umuryango wose ngo umupfumu bari barakugize umupfumu uhagarariye umuryango wose umupfumu wabyo wo kuzajya mbikorera noneho bikazajya bimbwira ngo bwira uyu icyo dushaka kubera ko imano iyi mano imana iza yamaye y'ubuhanuzi satani nayo yarayifuhiye kuko no muri icyo gihe nyogokure yaravuze yajyaga abwira abantu ngo uyu mwana azaba umuntu ukomeye abibwira abaturanyi ati uyu mwana azaba umuntu ukomeye kandi uyu mwana ni umunyabwenge noneho nyogokuru akimbona gutyo nyiri nyiruruhinje yahise amenya amakuru yanjye kuko abafite imyuka irondora ahita amenya ko nzaba umuntu ukomeye ahita amenya ko nz'ubwenge ahita amenya ko icyo ntaba cyo mu myaka iri imbere icyo gihe rero barabigufungira kuko satani ntabwo bashaka ko hari ikiza wageraho ibyo bintu nabyo bibaho noneho bikimara kubaho nyogokura kimara kumurikira abo babyeyi b'izo nyabingize aravuga ngo icyo mushaka nyabingi zamusabye yuko zanuramo ubwo nari narabaye inzu y'abadayimoni yo mbikibitsanyo cy'abazimu zamusabye ko zakugira inzu zikaguturamo zikambamo noneho ukuntu ngo byari kugenda ukuntu imana yamishuriye izo nyabingi zari kumbamo nka gutyo bakeneye guterekera bakamamagara ngo ndetse bari baramaye icyubahiro aho mu miryango cyuko ari njye uhagarariye iki umuryango ku buryo n'umusaza wo mu muryango aza akamfukama imbere apfukamiye iki za nyabingi zindimo ubwo ni njye wari ko ari njye nzu yazo aho hantu rero narababariye cyane basaza bajyaga bazi bakagupfukamira bakaza no kunsuhuza bakama nka gutya mu muryango bakoresheje ikirori bakaza ati baranshaka bakanganiriza nazi nkavuga turi urukundo rubaho kandi ari ibintu bari kunkorera ugasanga nyogokuru n'umwana wabaga unkubise n'akantu gato k'inkoni cyangwa nkakuri bavuga ngo umwana akwiyenjejeho icyo gihe nyogokuru mwarabipfaga cyane abantu b'abaturanyi ngo ngo mbe ku mukecuru ukuntu umwuzukuru kandi ari ibintu yankoreye none akimara kunkorera ibyo bintu nibwo akimara kundaga ibyo bintu nibwo yahise abona iterambere ryanjye ikoreye mu mashuri nziga nkatera imbere arangije ahita avuga ngo ntuzigire icyo uzimarira mu buzima nawe ahita anongera aravuga ati ntuzige amashuri ntuzayige ngo uyarangize ahita avuga no mu buzima bwawe mutongere ku nzoga iyi nzoga uzahinduka inzererezi ku isi iyi nzoga uzajye winjira mu kabari usohoka ariko amafaranga yose yagushizemo kandi uzahora ufitanye n'ikibazo n'umuntu uwo ari we wese ibyo nabyo barabikora ugasanga umuntu ahora afitanye n'ikibazo n'umuntu uwo ari we wese kandi arangije aranongera aravuga ngo sinzengere na rimwe nubaka urugo sinzengere na rimwe ngira n'unkomokaho ibyo binarabinongerera noneho umuhanuzi akibimanurira naravuze ati semana bino binambwiye kuko ni ukuri ubunyogokuru arabikoze akibivuga nyiri kubihanura mbivuga mu mutima umuhanuzi avuga ati wabishidikanyijeho imana irabinyeretse ati ahantu mwataraga inzoga ati si ahantu mu rwina ati mu muvure hari ukuntu kera bacukuraga urwina rutambitse bagashyiramo umuvure bamara gushyiramo umuvure barangiza bagashyiraho amakoma ugashyiramo n'umuheha kuko ngiye kuko nari umugirwaza nyabingi nta kintu na kimwe nyogokuru yakoraga nabanje kunywaho niba ari inzoga ashaka kumva ko iryoshye ni ngewe yabanzaga kugira iki ni ngewe wabanzaga agakurikira wabanzaga kugaburira za nyabingi kuko abantu bafite za nyabingi kiranazira niba uguze icyo kurya urabanza ukaziha kuko nyogokuru yabanzaga gutarura imineke akabanza kujyana kugira ngo ajyeho akabanza kujyana ahantu mu cyumba kuko hari ahantu hari ku gisasiro cyazo noneho ku gisasiro cyazo yakundaga kuhashyira igisabo kiri mu rwagwa n'umuheha yarangiza akanshyiriraho noneho muri kwa kunywa we yahamagararaga inyuma ariko no muri iyi myaka maze gukura yakundaga kunkunda cyane akavuga ati ngwino ngo nguhe inzoga
kuko nakundaga gupfukama ku rwina akamagara hejuru anongeraho amagambo. Ayo magambo rero n'undi mwuzukuru wundi yari afite umurikira yakundaga kubidukora. Ariko njyewe akarinjye watoranyijwe na za Nyabingi. Agutungira amagambo savuga ngo iki? Akanongera amagambo ngo nzabikorere, nzabyubahe. Ibintu nyine by'imihango byo kugira ngo ubimugirwa wabyo, ubumukozi wabyo, ubumupfumu wabyo, nibwo Imana yavuze ati mwana wanjye, ati nagukuye mu bigirwamana byo mu muryango, ati nagukuye mu bapfumu. Ariko noneho wumve n'intambara nabwo ikomeye, subiye inyuma gato, nkubwiye wenda ibyo ngibyo nyogokuru yakoze. Noneho nyimara kuhaba yansabye ko nahiga. Muri iyo myaka itanu ibyo bintu nibwo yakoze, yabikoze. Muri iyo myaka itanu akimara kubikora, mama yaje kumpamagara ati nkumbuye iki, umwana wanjye uzamuzane. Data wacu yogoshaga ari akamuhanda, ari isoko rya Kamuhanda. Ubwo nawe yabagaho mu rugo. Aramubwira ati ku cyumweru nuza uzanzane umwana wanjye ndamushaka. Ubwo aranzana. Mukunzana, anzana ku bwenge butari ku murongo n'ubundi. Nubwo n'ubundi natangiye ishuri umwaka wa mbere nkubitamo hafi imyaka itatu natari nava mu mwaka wa mbere. Ubwenge bwanjye butari buri ku murongo. Ubwanjye. Kuko njye narize, nize mu primeri kuva mu wa mbere kugera mu wa gatanu, nabwo no kugira ngo ngereye n'ubwenge Imana yanyihereye kugira ngo mbashe wenda kumenya no gusoma no kwandika. Wenda Ikinyarwanda. Nibwo bwenge Imana yampaye kuko byari biri kuri. Noneho birangije hakubitaho n'ikindi kibazo, data aza gushaka undi mugore. Ariko data we yaranyangaga, no muri icyo gihe najyaga kubayo mfite imyaka irindwi, nabwo yanamvugishaga, nta nubwo yanansuhuzaga, abantu bakamoseka ati n'umwana atangira ishuri ntumugure na kake. None abonye ko abantu bamusetse aza kugura kake, ariko ntabwo yigeze ankunda habe na gatoya. Noneho nibwo yaje nawe kwishakira nibwo yaje gushaka umudamu wa kabiri, ubwo ariwo mukadata. Amushaka noneho mu muryango bagira Nyabingi, buri agace ka Gacurabwenge b'abantu ba kera benshi bagira za Nyabingi, na n'ubu baracyazigira. Yashatse umugore n'ubundi nawe Nyabingi. Iwabo bagira Nyabingi ku rwego rwo hejuru. Iwabo bagira Nyabingi ku rwego rwo hejuru. Noneho umugore mukadata nawe umva ukuntu Satani yari yarananga atanze impande zose, umugore mukadata nawe anyanga urunuka. Noneho baza kumubwira ngo uriya ni umuhungu w'umugabo wawe. Noneho we akimbona ubwa mbere ngo yarandwanyaga cyane, bitewe n'uko nari ibibitsanyo bya za Nyabingi, agashaka mu buryo bwo kundwanya nyogokura akaza ndwanirira yerekana mu bantu yuko ankunda. Nyogokuru akavuga ati ujyumvira ku muhungu wanjye ngo yagwamubyaye ni umwuzukuru wanjye ntukamutegeke n'ugashaka kumubwira nabi. Bitangira aho ngaho, none atangira ndwanya bikomeye cyane. None atangiye kundwanya cyane, uwo mukadata arangije nawe akajya ndoga, akajya abwira iwabo bakanyoherereza. Nibwo natangiye kujya bimfata, bikamfata umugongo, bikamfata mu nda, bikamfata amaguru, nkajya mera mu nzu njya Nyabingi. Ku buryo icyo gihe natangiye kujya ndwara, nyogokuru we yari yarabinongeremo ngo bijye binkoresha. Urumva ari mu buryo bwo kubindaga, ariko mu buryo bitazajya bimemukiramo. Burya biratandukanye igihe umuntu agutongereye ibintu ati bino bintu ndabimutongereye, ariko bijye bimukoresha ntibikamuhemukire. Noneho mukadata we yanyoreje ibintu byo kumemukira. Nibwo natangiye kujya ndwara nkahira mu nzu. Noneho bamubwira ati se uyu mwana mwamujyanye kwa muganga? Ati hoya. Ati icyo arwaye turakizi. Ujye utinya umuntu kuvuga ati uriya muntu nibwo arwaye, kwa muganga si ngombwa, ibyo arwaye turabizi. Buriya abantu ujye ubitondera, baba bafite bitindagasanaho mu nzu. Ubwo nibwo nyogokuru yatangiye guhangana na mukadata, avuga ati ni gute umwana wanjye wamuheza mu nzu? Nabo batangira ubwabo boherezanya, nibwo urwangano nabwo rwatangiye kuza. Noneho umugore aragenda avuga ati nguzi ukuntu nyoko anyanga, abwira mu data ati uzi ukuntu nyoko anyanga. Nibwo nanone na data yatangiye kwangana iki na nyogokuru? Ubwo byahereye kuki kuri njyewe? Noneho nibwo nyogokuru yatangiye kujya batuka. Noneho ubwo birangije
bimaze kwabirebira ari umudamu wari utuye iwacu arangije yaraziranye na mama nubwo ati ni ukuri urebye ukuntu mukase uriya mwana kunirwa bamupfana nyirakuru uzamukure muri uriya muryango kuko nta n'amahoro yazabuboneraho ubwo icyo gihe namaze kuhaba nk'imyaka itatu maze kugira imyaka icyenda kuko natangiye mfite itaratu nibwo mama yahanwe yanjyana ku Ruyenzi nabwo ndiga wapi ku Ruyenzi ikigo nizeho hari ikigo cya Majerwa kiri hariya cya kigo cya Majerwa kijyamo ibikamyo iriya primaire yari ihari nayizeho rwose iriya primaire ni ya kera ni ya mbere y'intambara nayizeho ubwo urumva nizaho ku Ruyenzi nabwo mbumuswa ubwo ngubwo mama aravuga ati se uyu mwana wanjye afite ikihe kibazo kwa nyirakuru yarize abo muswa aho ku Ruyenzi ariga abiki umuswa nibwo igihe cyaje kugera ubwo simvanganyo mukadata ndoga andwanya cyane anyoherereza nza kugera kwa mama nabwo akajya anyoherereza ashaka kunyica ati uyu mwana nyirakura mukunde kundusha uyu mwana agira ijambo kuko buri hari igihe bavuga ati uyu mwana arakunzwe cyane mu muryango reka mu rwanyi atangira kungira iki ibintu by'amashyari ariko atanze ko nawe ari ibintu mbitse byabo arangije andwanyije gutyo nibwo igihe cyaje kugera nza kugera kwa data kwa mama nje kubayo naho mama hano yashatse ku mugabo wundi wa kabiri aho ngo zagitaramo niho umugabo avuka zashyogwa aho ngaho uwo mugabo wa kabiri arangije nawe arandwanya n'ibibazo arandwanya satani yakugabyeho ibitero nta muntu utakurwanya ubwo icyo yandwanyije nuko yumvise amakuru yuko data yanyanze akumva yuko atanyemera bitewe nuko nawe yaturuka mu miryango bagize iki bagiranye abinge n'ibiteka uwo mugabo wa kabiri aho zashyogwe nawe se yaturukaga mu muryango zanyabingi gusa aho zashyogwa aho ngaho ese ko numva waruzengurutswe n'abantu bagira zanyabingi mu byitwara mute rero ubwo ikibazo cyaje kugenda maze kuzengurukwa n'abantu ba nyabingi data akimara kunyanga umugabo wa mama nawe aranyanga noneho ubwo ngubwo amaze kunyanga akajya kandogesha mu bapfumu kuko yari yambonyemo ko ndi uw'umumaro kandi umuntu w'umumaro baramurwanya yari yambonye ko ndi umuntu w'umumaro yajya kurogesha mu bapfumu bakamuha amakuru none ikibazo cyaje kubamo umugabo wa mama iwabo na baramubwiye ati uwo mwana tumutambe natwe nibwo baje kunamba muri uwo muryango wo ku mugabo wa mama wari wo mugabo wa kabiri aho ngaho zagitarama muri zashyogwe niho umugabo wa mama avuka amaze kunamba nawe akajya ndwanya iwabo bakanamba akajya ndwanya angira mu bapfumu andogesha amanywa nijoro ariko simpfi ariko ingaruka zikanzaho imana yo mu ijuru ikandinda ibitero byari byinshi kuko hari igihe naje kurwara mera mu buriri kuri iyo nshuro mba kuri uwo muryango baho ngaho mu rugo umugabo wa mama noneho abonye napfuye aza kubwira mama yuko atanshaka muri urwo rugo aravuga ati uyu mwana agomba kujya kuba kwa se kuko simushaka mu rugo rwanjye kuko yari yagerageje inshuro nyinshi sinapfa kuko nawe yashakaga kunyica arangije aravuga ati uyu mwana simushaka mu rugo rwanjye mujyane kwa se afite se sinzarera umwana ufite ababyeyi kandi ufite na se umukomokaho nubwo mama yabuze uko agira arangije anjyana kwa data mu kunjyana kwa data anjyana kwa data mama atabishaka anjyana kwa data yuko umugabo we yabimutegetse anjyana kwa data yuko azi ko data nyanga ubwo nibwo mama yabuze uko abigenza aravuga ati uyu mwana reka mushyire se mu kumujyana
ariko aravuga ta kujya mujyane se ra kujya mushire se reka mbanze mushire nyogokuru nyirakuru wenda nyirakuru ashaka kugira umutima wo kumurera neza kurusha se kuko ise yaramwanze none se ntabwo mama wa yarazi ko wenda nyogokuru wawe agira za nyabingi yagutereje nyabingi ntabwo yarabize nabye yarazi kuko bino bintu bimenye uri mu isi y'umwuka nabye yarazi yaravuze atahubwa kujya mujyane kwa se kandi azi bibi avuga ati ajye kubana na nyirakuru na mukase reka mujyane nibura kwa nyirakuru noneho umageze nyogokuru aranyanga aravuga ati kunkunda nyine bya bitsanyu bya nyabingi ubwo iziki cyatumye nyogokuru anyanga yaravuze ati igihe nigeze kugutumaho ko gushaka nyoko yanze kukumva kuko yashakaga kugira iki guterekera kandi yaramaze kumurikira abakuru ariyo bibyo bigirwa amana noneho cyatumye nanone anyanga yaramaze kumurikira umuryango we yuko ari njyewe babiraze akavuga ati uyu nguyu n'ubundi ibyo twamukora byose nawe uzamukurikira n'undi na se nanga mukunda nicyo kibazo cyaje kubamo noneho nyihagera nyogokuru aravuga ati mwana wanjye ati sinkwanga ngiye kukurekurare uyu munsi hano ati mu gitondo cya kare ndagushakira tike ngusubize kwa nyoko n'undi yarakunyimye nyimara kuhasubira ubwo umugabo wa mama arangije amuga ati se uyu mwana ko nenze ko yagiye kwa se agarutse kumara iki kandi nshaka kaba kwa nyina nshaka kwajya kwa se kunashaka kaba hano mu rugo rwanjye mama aravuga ati nzamujyana kwa se nene namujyanye kwa nyirakuru nyogokuru we yanze kwahaba ubwo se nangiye kuba inzererezi mu myaka mikeya no guhangayika n'umubabaro n'agahinda gakabije ubwo birangije mama ubwo ngubwo arangije afata iminsi aravuga ati nzajya nzamujyana kwa se ubwo ndangije njyayo aranjyana ubwo mukunjyana data yarakoze ubukwe n'ubundi anyanga ubwo ngubwo abantu barangije mama aranzananza na ngo kwa data aho ngaho zarubona umudugudu warubona ubwo ni umurenge wa Gacurabwenge akarere ka Kamonyi ajyana muri uwo mudugudu warubonaho data aba maze kubayo akinjyana y'uwo munsi ndabyibuka akinjyana yo ndabyibuka nari mfite imyaka 12 ndabyibuka imana yo mu ijuru yampaye ubwenge bwo kwibuka ndabyibuka twagezeyo nko mu masaa 6 n'igice tuhasanga muka data arangije aratwakira ariko agihuza n'ijisho na mama arangije arirakaza kuko yabonaga ko mfite imyenda nje kuhaba noneho data arangije akingubita ijisho arikanga agikubita ijisho mama arikanga ubwo rero nibwo baganiriye na mama amubwira ati rero igihe kirageze tinareze uyu mwana amaze gukura ati igihe kirageze ngo nawe umurere data abyikiriza atabishaka arangije anyarukira ku muturanyi ati umudamu yanzaniye umwana ngo murere umuturanyi amubwira ati se ubundi wakwanga umwana wawe umwana w'umuhungu noneho byongeyeho umwana we uramwangira iki n'undi murere aganirije impande n'impande babonane bamushyigikiye kuko yashakaga iki kunyanga ndamubwira ati uyu mwana uramutse umwanzi ati no ati yatajya kukurega mu buyobozi kandi bakaguhana ati uyu mwana mwemere urabizi ko kera rero hayakiriho n'umuco w'urukundo uwo nguwo umuco w'urukundo wo uri kugenda ucika ati uyu mwana mukunde ayabaza umuntu ati uyu mwana mukunde umwana w'umuhungu wo kamwanga atahubwo ati noneho byongeye ari n'imfura ati hari uwanga imfura kera hayakiriho n'urukundo maze ngo nabo baturanye bakankunda muka data ndagera no kubaturanye ubwo ndacyakomeza mama arangije arahansiga arambwira ati mwana wanjye ubu ugiye kubana na so kandi ujye wumvira n'umugore we aravuga ati ujye wumvira umugore we n'ukamusuzugure nicyo so azajya gutuma cyangwa akubwira ujye umwumvira ariko buriya imana yarampaye n'ubwenge bwo kumvira n'ubu ngubu kumvira ni ibintu bimbamo urukundo ni ibintu bimbamo kugira umuco ni ibintu Imana yandemanye ntabwo waba waranyuze muri uwo mubabaro uvuge ngo wagira umuco cyangwa wagira urukundo ariko burya umuntu hari igihe umuntu yivukira akaba ari ibintu bimuba mu maraso
cyangwa n'urwo rukundo akaba ari umuntu bigize iki biba mu maraso nibwo naje kumwumvira koko ndamwumvira ariko muka data ni yanyishimira bitewe nuko yahoraga amanganira niki na nyogokuru ubwo nagenda twaba yabamamagaye ngo nze kwa nyogokuru koko nyogokuru ature ku gishanga ari n'abantu be bamaze kugera n'urutoki izinoki abantu bataraza poyo ibitoki bya poyo bakundaga kubyeza hari inoki za kayinja abenshi beranagwa babazizi ninoki nibitoki bitaga ibinyangurubi na za kamara bayi bakizigira bagakunda kuhengera nundetse ko warumaze kumbwira ko nyogukuru wawe yatangiye kukwanga kuva yakubura ngaterekere agiye guterekera yaje kongera kuzajya kurwanira na muka sogote impamvu nyogukuru yabonye ko nubundi umugabo wa mama yanyanze none abona yuko yanyanze abona yuko noneho nje kubaho ngaho kwa data aravuga ati nubundi ninjya mukenera nzajya mubona kuko ni hafi nazaga kuvoma ku mugezi wo hepfo yawo ni nko kuva nkaha ngaho umanuka ujye na hariya mu gacinjiro ni nkaho nyogokuru yaranatuye birebye cyangwa aho hakurya mu mugi kuko yarimo umusozi umwe w'ishyamba narengaga aravuga ati uyu nguyu nagwenda byajya hashira n'umunsi umwe namubonye nibwo noneho yatangiye kujya avuga ati anyiyegereza kugira ngo ibyo yakoze bijye ajya abona kubasha kubikora akimara kunyiyegereza gutyo nibwo yabwiraga umuhungu we data ati nshaka umwuzukuru wanjye data yavuga atari mu kazi akavuga ngo ariko undi munyuma umwuzukuru wanjye nkandi noneho ubwo ngubwo yaza agatongana n'iki na muka data none muka data akagira umujinya yarangiza kanyima n'ibyo kurya yanyima ibyo kurya nkabibwira nyogokuru nzikankunda nyogokuru akavuga tugize urya hano ujyuza njye ngugaburira noneho ba baturanyi bambona ubuzima mbayemo agahinda kakabica barangiza bakamamagara bakama icyo kurya mu ibanga buriya kera ari aho abantu bakigira urukundo ukabona n'abaturanyi bafite impuhwe abana bakavuga ati ngo nawe tujye kutuguha icyo kurya naho ngo natangiye kugira ubuzima bubabaye hari umudamu wari utuye ahongaho zarubona yacuruzaga mu isoko rya Kamuhanda aziranye na mama ambwa ati umwana watangiye kubaho nabi ati mukase atangiye kumufata nabi ibaza muka data yari igihe yansibizaga ishuri ngo njye kuragira ihene bororaga ihene nibo bororaga akavuga ati uyu munsi nujya ku ishuri urajya kuragira ihene ubwo ngubwo yaba yatetse neza akama biki yaba yatetse ibijumba akama nkarya nkahaga cyangwa amateke hari akirama bwayisi yareraga mu bishanga yakundaga guhinga amabwayisi ibintu yahingaga yarama nkarya nkahaga ariko yagura umuceri cyangwa yagura inyama same ngo nyige mage icyo gihe ntangira kubabara nayibwira mama kambwira ati se ndabigenza gute ati mwana wanjye nakundi nabigenza ubwo ihangana imana izakurengera none mbambwira imana nkavuga ati ariko imana yemera ko umuntu arenganwa none se mama wa yarasengaga mama yasengaga mu waporose bibisanzwe akakubwira ati ngo humura imana izakurengera mama we yatangiye gusenga kera ati humura imana izakurengera none ikibazo cyaje kubamo nyimara kubabazwa gutyo nabwiye mama ati sinshaka kuhaba atuzi ibintu muka data nkorera muka data ntabyo kuryama muka data hajya nsibiza ishuri kandi niyo ngiye gukora ibizamini ibyo nize simbimenye kuko nawe yajyaga anyohereza imyuka mibi bita ibihoherano hari imyuka mibi bita ibihoherano bakoherereza ugata ubwenge ibintu byo gutekereza bikagenda akajya gukoresha nk'ukoresha igipupe noneho nibwo icyo gihe nyogo muka data yaje no korora inkwavu noneho arangije ubwo nkurikije ukuntu yamfataga nabi hari igihe kigeze kugera ariko icyo gihe inzoga zo nakomezaga kuzinywa ariko se ntabwo nanywaga nyinshi nyogokuru yampaga igikombe kimwe cy'inzoga
icyo gihari gihe nabaga ngo kwa muka data yanyimye ibyo kurya nkagenda nyogo kurakama ibyo kurya kambwa atakira n'inzoga mwana wanje nakubikinzoga rego urumwozu kurunkunda ariko avuga nkajyana urukundo aka navuga ati nanywaho kabiri ati nyogo ko inzoga ndayihaza ngo reka da ngunywa ngunywa ariko ngunywa ngunywa kujya ngaburira iki abazimu none nkavuga ati nyogo ko ndumva natangiye kugira iserere ntago inzoga ngenze kunda ntago nzikunda kandi byo ibintu nkore nibyo byanyweshaga inzoga ubundi nge nandwe inzoga nigeze nzimu none ubwo ngubwo nkagenda akancira nko mu maso cyangwa akavuga ati to kimva imbere cyanze kunywa inzoga kugira ngo ngabure iki abo ngabo none igihe cyaje kugera nyogokuru wanjye agakomeza n'ubundi kurwana amfanaki na muka data cyane kuko hari igihe yajyaga nkunda hari igihe yajyaga nshaka nka mu gitondo cyangwa akanshaka mu mugoroba no mu gihe yenze akanshaka no mu gihe inzoga igiye gushya akanshaka kuko ngenda byibuka nyogokuru yabanzaga gutarura yabanzaga gushyira poyo hejuru umutobe wa mbere yabanzaga gukushyira na karindwi akagishyira mu cyumba kugira za nyabingizi ze kurya no kunywa nyabingizi zirarya zikana none se koko ibyo bintu yashyiraga aho ngaho zarabiryaga cyangwa ni wowe wabiryaga nyine wowe wari inzu ya nyabingi nge nibwo nari inzu ya nyabingi nago zose zanuyemo none se zararyaga nyine zikarya nyakurya none se niba arashyiraga zajyaga ninjoro niba arashyiraga ka video karindwi k'umutobe aho ku gitanda aho gatarika ka video karindwi k'umutobe ku gitanda baje kuhashyira mu gitondo nabyuka nkasanga nta kintu kirimo nkavuga ati se umukecuru asiganywa aka video karindwi k'umutobe hari igihe abantu ushobora kumva kumva ko ari imikino cyangwa ari ukubera cyangwa yazaga nijoro nyine akakakura cyangwa se akawinywera we nyine niyo mitobe yabaga yakundaga kuhashyira umutobe n'imineke kuko n'inzoga ya mbere yabanzaga kuyishyira mu cyumba none se ibyo bintu byanywebwaga na nyabingi koko njya makuru mfite niko yabanzaga kubihashyira kandi ubwo nawe banza wenda arabigaga cyangwa akabigaburira mu nda ariko icyo nzi ko umuntu umwakuri ubitunze ntabwo agomba kurya nyabingi zitari zarya wigeze se wenda wewe wabanye nazo wewe wabanye inzu ya nyabingi hari ubwo wigeze ubona nk'umunsi umwe we nahari ikintu runaka yashyize ahantu zikaza zikakirya zikakinywa se zitagukoreyemo ntago bishoboka kubera ko njyewe hari igihe nakubitaga ibiseri biriya byanuzure kubibona bya poyo hari igihe nyogokuru naryaga imineke nk'amasera abiri kandi amasera abiri wa poyo ibiriho amaseru menshi amabere menshi ku buryo ashobora no kujya mu mabere 20 seru rimwe ubwo rero njyewe nakubitaga nk'amasera abiri akambwira ati saa sita uze kuza nkongera kandi nuko n'umutobe biri kumwe nkarya kandi nkumva ndacyashonje kuko nagaburaga ibintu birimo imbere wararya gukumvura cyashonje ukarya kumva ntuhaga ni maga kuko icyo gihe nyogokuru yambwiraga ati niba mukasa atakugabura ngo uhage ujye uza nzajya nkuha ibyo kurya noneho nibwo igihe namaraga kuva ngaho kwa mukecuru ntabwo naryaga cyane ahubwo naryaga cyane ndiyo mu gihe navuga ngiye kureba mama ntabwo naryaga cyane hari igihe rero nimugeze gutongana bapfa njyewe mu gitondo cya kare ndabyibuka mukadata avuga ngo nshaka Sibomana nyogokuru aravuga ngo Sibomana namutumye none arangije aravuga ngo umuhungu wanjye ariko ubundi urinda umutuma nkandi ko ari umwana wanjye uba mu rugo rwanjye ubundi wowe kuki ushaka kumundusha uburenganzira bagatangira bakimbirana gutyo noneho nibwo baje kurakara nibwo yaje kurakara ariko nyogokuru yamishiye ibanga arambwira ngo ntuzigere na rimwe ujya kwa Staratoni kwa wawa mukasa ntuzigiye nawe mujyayo najya gutuma iwabo ujye wanga batazakuroga ko yambwiraga ati batazakuroga kuko urumva nyine yaranzi ko bashobora guhita banereza ibintu binkumbanya ariko nanone nari ukuntu mukadata mfata nabi nanjye nkuko mwavuga ati koko umuntu umfata nabi uriya iwabo basa abagome nkuko nuko mukadata aba yamfashe imana yamaye mu ubwenge buke bw'amakenga noneho hakaza muri umuntu we akaza mukuru wa mukadata na nungu niyari yashaka
mukuru wa muka data amaze imyaka amaze hafi nk'imyaka 50 namuga ntabwo arashaka amaze imyaka 50 namuga afite undi nanone mukuru umaze imyaka 70 namuga ariko ngo imyaka 50 niwe mugirwa wabyo nekada niwe mugirwa wabyo na hamwe na mukuru we none se nakibaza ngo izo nyabingi bavuyemo ni iki kintu cyazakwangirijeho mu buzima nk'iyurebye umunsi ntabwo turagera kugihe wenda wakirijwe cyangwa se wazivuriyemo abwo wenda nk'iyurebye none ni iki kintu gishobora kuba zarakwangirijeho mu buzima bwawe mu buzima bwanjye nyabingi kintu zanyangirijeho no mu gutera imbere burayifite nyabingi ntabwo utera imbere ahubwo ubufite umwuka w'uruze rero none se n'ubu uracyazifite abongo imana azenkuyemo yazenkuyemo haza gusibitera byo mu miryango bandwanya kuko hari izindi mbaraga imana yanyambitse hamwe no gusenga kuko imana ikibinkuramo nabwo namaze igihe nabyo nzabigarukaho ubwo ndacyari mu rugendo ikindi nyabingi zamungabanyijeho ubwenge kugira ubwenge mu ishuri mu buryo wakwiga bwo gutera imbere ntago wakwiga zikikurimo ikindi nyabingi zamungabanyirijeho mu buryo bwo kwiga umwuga zikindimo narize amavi arakoboka ndarize umutwe urashyuha sinatera imbere kuko njyewe niba hari ikintu cyari kujya kibaho nyogo kure yashakaga niba afite umuryango za nyabikenya cyangwa afite umuryango impande zose bari hari kujya haza dufite n'imiryango ikiza akavuga ati umuntu wo kwa Runa ati turashaka wa mwana bakanshyira mu modoka bakanjyana ngo ubundi gihe cyari kigiye kugera niko Imana yisi nabara cyari igihe cyo kuba nubashywe mu muryango ariko nanone nabwenge mfite barangize baranwaye ubwenge nati nkonda ariko nkaba ndi umuntu utuzuye hari igihe ushobora kubona umuntu ukabona ntibamugeze debile ariko bamutwaye ubwenge ku buryo ushaka kumuhamagara akikiriza ukuntu cyangwa ukabona afite imyitwarire y'umuntu udafite ubwenge niko bari kungira nk'uko wakoresha igipupe bakavuga ati umunsi turamujyana aha naha bakajya kunerekerera noneho ziranyabingi kuko barangize umugirwa wabyo bakajya bambwira ngo ababyeyi bakubwiye ngo iki nkajya mbapfumaguriza nicyo bashakaga harya bari barakugize umupfumu bari barangiza n'umupfumu mukuru w'umuryango mukuru mu muryango bakajya bama n'icyubahiro cy'umuryango cy'umuntu ubihagarariye bakajya bavuga ati ababyeyi bakubwiye ngo iki nkajya mbabwira uko bari kumbwira koko se yibibaho n'ese warabyumvaga barakubwiraga se ukumva harya imana ntabwo yemeye ko bankoresha ariko mu gihe cyo kuza ikiga cyo kuba ndiyo hari igihe nyoko muka data yambujije ko njya mu bukwe bwa musaza we mbanze kumbuza ko njya mu bukwe bwa musaza we basiga bansigiye imirimo ndabyibuka ngo jya kuvoma uravoma gatatu ngo najyanaga gakenze kandi ni mu misozi nko kuva aha ngo ujya mu mujyi uravoma gatatu numara kuvoma gatatu uragira ihene ati uyu munsi ntabwo utaha ubukwe ndababara data yarambwiye ngo niwitwara neza atuzaza dutaha ubukwe bwo kwa mama Gikundiro ubwo nyine afite umwana w'umukobwa yitwa mama Gikundiro atuzataha ubukwe bwo kwa mama Gikundiro noneho ubwo ngubwo baranenguha ndababara ndarira icyo gihe manuka umusozi ngiye kuvoma umuhangayiko n'agahinda byanyishe nicara hano ku musozi munsi y'igiti cy'umunyinya ndabyibuka nyabingi ziramamagara numva ijwi ryazo ziramamagara kuva icyo gihe nyabingi zigitangira kumamagara zajyaga n'undi zimamagara zaramamagaye ngo somana ngo reka kugira agahinda zigahita zikwena zigakwena kandi zigaseka nk'abantu ni nabwo naryamaga nyabingi zikaza mu nzu ninjoro nkahita mbona umukobwa imbere yanjye nkahita mbona umusaza imbere yanjye nabyuka gutya nkikanga nkagira ubwoba nkabwira data ngo siko ninjoro nabonye ngo ari ibintu ngo ari abantu bari kungenda hejuru akahita avuga ngo ni bya bidayimoni byo kwa nyoko
Gwe ngo ni bya bidaimoni byo kwanyuko ngo ngahubwo nuzonye gusubira kwanyuko. Yabinyizi kaguhamagara zanyizi zikaguseka. Nyizi kanseka. Kuko najyaga ndyama namara kuryama nkumva inyorosho se ishuka ivuyeho. Ikindi nanywa inzoga zikambye nagira ku buryo kubyukana byangaga nkumva nananiwe nkumva ni n'umuntu wankubise nkumva ni n'umuntu wankandagiye. Noneho ahantu naje noneho kujya none umvuga ati noneho uyu munsi nago ndibonwa inzoga numva ibintu koko bimamagara kari byo cyangwa ari iki za kuryama bimaze kugera nka saa tatu z'ijoro numva amajwi kubuga igikuta nyamwinge zavugiraga mu gikuta nkumva ni nka bafuri icometse ibintu nabyo nagiye mbibona nkagira ubwoba nkabivuga nabwanye umvuga ati nyogo kusiko ninjoro umvisha abantu bamamagara mu gikuta nkumva ibintu by'amajwi kwebwo ngo ni bya bidaimoni byo kwanyuko ngo nuzi ko wabunywa wanyuko bagira za nyabinge kandi koko ni wabo wa mama nabo barazigira ariko naho ndibo bigarukeho. Nese ko mbona warugoswe n'abantu bagira nyabingi gusa. Nge nari ngoswe n'abadayimoni, nari ngoswe na za nyabingi, nge nari ngoswe n'umugozi wa Satani. Niyo mpamvu Imana yambwiye ati nguha izindi mbaraga kuko umuryango wawe wose wiyeguriye Satani. Uri mu mwijima. Niyo mpamvu Imana yambwiye ngo nkugeze igikomangoma, nkugeze umuntu w'agaciro mu miryango kuko uzajya ubasengera zira karanduka zihashya. Urumva ikibazo cyaje kubamo nyimara kujya ndyama nkumva izo nyabingi ndetse na mukadata kamboza kujya muri ubwo bukwe bw'iwabo ni nabwo ahubwo natangiye gukomererwa cyane kuko ikibazo cyaje kubamo gikomeye mukadata yakomeje kujya nyohereza ibintu nyamara naryameyo nkabura amahoro. None ikindi kintu cyaje kubaho kibi cyambabaje muka data yanerereje imbeba imyenda yanjye. Noneho nagiye kumanika ku mugozi wo mu cyumba ndabyibuka arambwira turi ha mugozi wo mu cyumba tureka kumanikaho imyenda ati iyo myenda ya yeri yerekeremo ari bya bishashi bya kera none abikaga imyenda yanjye. Imyenda yanjye mama yaranguriye ihenze noneho muka data abonaga iyo nyambaye bikamubabaza kuko mama icyo gihe yari afite ubushobozi yabashaga kunyambika nkambara nk'umwana w'umukire bikamubabaza nabyo. Arangije anereza iki imbeba. Imbeba zariye imyenda ku buryo imbeba yariye umwenda wose ku buryo no kuboko kugenda k'umwenda. Yari ya mipira ya kera ya caguwa imeze nk'amashati. Ku buryo imbeba zariye ipantaro zinererana. Zijya ipantaro avuga ati si ni imbeba. Noneho hasi ukajya ubona ibice by'ubudutambaro tw'imyenda. Imbeba zandiriye imyenda ku buryo wagira ngo ni ikintu cyazere ntabwo ari imbeba. Imbeba y'intereranirya n'umuntu agapfa. Imbeba y'intererano izengereza umuntu mu ngo. Ibyo bintu nakusubije amaso inyuma hamwe no gusenga. Ibintu ntabwo wabivuga utarasenze nta n'ubwenge bwo kubitekereza wagira. None se waje kuvamo gute, waje gukizwa gute? Ikintu cyaje kubinkuramo muka data akomeje kumfata nabi mfata icyemezo cyo kuhava kuko icyo gihe nabwiye data ati ikiruhuko cya gatatu kirageze nshaka kujya gusura mama bakajya bemera ko njya kuko byatangiye neza. Bimaze no gukubita indi myaka itatu ine mbayo. Ubuhamya bwanjye ni burebure. Tuzakora n'igice cya kabiri wenda. Igice cya kabiri banshaka kubiva imizengo byose mbayo. Ubwo muka data arangije yanga ko njya gusura mama kandi nayo mukumbuye bari barambwiye ati mu mwaka wose uzajya ujya gusura mama mu gihembwe cya gatatu kandi kuko igihembwe cya gatatu ye cyajyaga nawe ugati ngiye gusura mama ku Ruyenzi nembere nabaga mfite uburenganzira bwo gutembera ndi mu rugo kandi icyo gihe mama yari afite ibigo naryaga nkahaga ibazeho umwana arya agahaga urumva icyo gihe aba anahishimiye kandi ikindi kurerwa na nyoko nta n'uwakurutira nyoko n'ibinabaho nta n'umuntu wakurutira nyoko. Ubwo ngubwo birangije mama igihembwe cya gatatu banga konjyayo ubwo zibanze konjyayo
mu gitondo icyo gihe ndabipanga narice ndategura kandi nari ndi umuntu nange w'umucakura nari ndi umuntu w'umucakura nibwo icyo gihe cyaje kubamo bandogaga ibyo bintu ariko Imana yamaye n'ubwenge bwo gutekereza icyo nakora naravuze ati mukadatanze ko nyagusoramo ati reka nkwereke hari igihe kigeze kubaho mu rugo baza guta imfunguzo bamaze guta imfunguzo baza gukubita idirishya ira amadirishya akera arakozwe mu ngunguru arakomeye ati reka dufate isuka dukubite kuri kino kidirishya igikondo cy'inyuma cy'imbere gicike bakubita ikidirishya kidirishya cyagikomeye kuri bya bigunguru idipata ry'imbere racika noneho mu gukubita bakubita n'amagara feze na bya bintu by'inuza byo ku madirishya by'ibyuma byari bihagaze gutya giriyaje zirahombana ku buryo nabashaga gucamo muri icyo cyumba bakubise niho barazaga mihene ndavuga ati rero nanjye ngiye kubigira imitwe mukadatanze ko njya gusura mama kandi n'ubundi ukwezi kwa mbere kuratambutse reka nze mbigira umutwe nahise njya mu gitondo arambwiye ngo ngurekure ihene rya dirishya ryari rifunze nkingura ipata ariko idirishya rikomeje gufungura ndangije mbipanga neza nabwo ati ndazindutse mu gitondo njya kuzirikira n'ahantu mu ishyamba nazizirikaga ndangije njya kuvoma nari nabipanze ati uyu munsi ngomba kujya mu rugo ndangije mfata igikapu cyanjye mva aho ngaho gacurabwenge n'amaguru ngera ku ruyenzi ngenda n'amaguru nahere mu gitondo saa mbiri ngenda n'amaguru nageze aho ngaho ku ruyenzi saa kumi n'imwe narakandagiye wumve nafashe n'umuhanda wose wa kaburimbo uko niko waje kuva muri izo nyabingi icyo gihe nibwo naje kuva kwa mukadata kubera oya ntabwo naje kuva kwa mukadata arabyibutse ahubwo nagiye gusura mama ku ngufu ndangije kugera mu mugoroba mutekereza uburyo byagenze mama mama arangije arambwira ngo ntuzongere kuva iwanyu utabasabye uruhushya batakwemereye ndamubwira ati se ko bandi baranze konza ati niyo bakwangira ugomba kuguma kwa so ndangije ndamubwira ati mama ntago njyewe ukuntu bamfata nabi umwaka wose ukarangira naje kukureba nibwo muka data na data abantu batumye kuri kuwo mudamu acuzaga mu isoko ngo uzabwire ngo usobe umwana ngo azagume kwa nyina ndamubwira ati njyewe njye ntago ndamubwira ati nta kibazo ariko nazi ko n'undi mugabo wa mama yakomeza kumbosa nibwo igihe cyaje kugera ukwezi kwa mbere kuragera kumaze kugera nsubira mu rugo aho ngaho kwa data nsubiye mu rugo muka data amakondisiyo ikomeye arambwira tuzongera kuva hano uzagenda ugiye ntuzangaruke mu maso na muka data aravuga ngo n'ubundi ngo wicire inzira uragenda nuwongera kuva mu rugo rwacu uzagenda ugiye ubwo nibwo naje kuhaba noneho muka data arandakarira cyane akajya nkoresha umva anone akaniranya na data nibwo natangiye kujya nkubitwa data arankubitaga izi nkoni zo mu ishyamba urazibona izi bagaragirisha abashumba ku buryo nkubitaga inkoni y'umugongo ukahita icikamo kabiri yankubitaga inkoni y'amaguru izi nkoni zari zarishushanyije ku maguru dore n'ibi byose by'ibintu byije gutya bigiye n'inkoni no gukomereka byose kankubita nkazana amaraso ubwo nk'icyo gihe kiragera asererana nyogokuru aramubwira ati ngutyo mugenzereza umwana ati rero umwana wanjye uburyo mugiye kumwica urupfu rubi ahubwo nyogokuru wanjye nibwo yarabindaze ku rundi ruhande nawe yanabaraga abo ngabo kuko barankubitaga uruhu rukeguka n'amaraso akaze ikibazo cyabagamo yari najyaga kuvoma nkasanga y'abantu ntabwo bemeraga ko ari abantu nasanzeyo bambwiraga ngo nakinye umupira baranakundaga gukina n'umupira bakankubita ikindi icyo gihe na biye abana barazikinaga cyane zaradutse baranakinaga biye cyane ku buryo yabaga ari ku murongo hano kuri dogoma nayo irasaga nari mfite tageti nayo irasa noneho ni nabwo nakundaga kujya mbona uduceri ku ruhande nkabwira abana ati
icyo gihe nari mfite igiceri cy'icumi ngura biye ndangije ndavuga ati ndayisheta ari ukuntu bashetaga biye imwe ugasheta biye imwe ati muyishete nimunjya muyitware noneho nza kubarya bose bakajya banzaho kungura za biye noneho twaduceri nabonye nkajya njya kugura za baguja baguja ni ibintu bakora mu mashaza no muri kawunga icyo gihe hari umudamu rwacu wabikoraga utu dukonje twe twarabaye umukara kubera gukina biye none se waje kuva muri Nyabingi gutare ndagikunda ngo dusatire umusozo kundi waje kuva muri Nyabingi n'ukundi waje gukizwa icyo cyaje kunkura muri Nyabingi ubwo buhamya mbucemo kabiri kuko ni burebure Nyabingi ni kimwe niko bakomeje kumfata nabi impande zose nkajya gukodesha ku Ruyenzi mama arambwira ati ngwino nkwereka akazi ukora natangire ku Buyede nkora hariya ku Ruyenzi nabushoboye ariko umuntu bitewe n'ibintu bya bindimo umuntu wari urimo mugapita arambwira ati ufite ikihe kibazo muganiriza ibintu byose byabayeho arambwira ati nujye mu mabuye cyangwa muri bya bintu byo kwikorera cyane wahubwo ujye ugenda uhereza abafundisimu ibyo ngibyo nayo mbishoboye ku Ruyenzi nibwo umujyi wari utangiye kugeza batangiye kubaka nakora nk'iminsi itatu mu cyumweru gukomerezaho bikanga kuko nta mbaraga nari mfite mama arambwira ati urabona naho epfo na ruguru ufite naho kukurengera ufite arambwira ati n'umugabo wanjye nagushaka ubwo ikibazo cyaje kubamo mama yankodeshereje inzu ku Ruyenzi mba ku Ruyenzi maze kuba ku Ruyenzi nshaka aho nagira nshaka aho nakora aravuga ati ngiye kugukodesheza amezi abiri muri amezi abiri utangiye nawe wiga akazi kuko wajya ubasha kwishyura inzu nzajya nkugabura saa sita na nijoro wowe ushaka amafaranga yo kwishyura inzu kuko ari igihe natazajya nyabona bitewe n'uko umugabo wanjye ari ufite akazi kandi ajera ndabikuranda nsanga nibyo ubwo nibwo natangiye kuba ku Ruyenzi nkora noneho mu gukora mara nk'imyaka itanu ku Ruyenzi imeze gutyo igihe kiza kugera hanze icyumba cy'abanyamasengesho urangiye kuva na kera nakundaga Imana haza kuza icyumba cy'abanyamasengesho ariko cyari cya cyumba cy'abantu b'inzaduka bo mu macaci abantu bakorana n'imyuka mibi abantu bavuga ngo turafata amazi tuyahindura amaraso nk'uko amaraso asa abantu b'ibitangaza nk'abo ngabo rero abaraho kwa Satani ubwo rero naje kujyayo ariko mu kujyayo ikintu cyatumye mama avayo uwo muntu yaravuze ngo kuwa gatatu ati muzaze murebe igitangaza nzakora icyo gihe nasengeye hafi nk'amezi atanu muri icyo cyumba rero mama yamenyaniye n'umuvugabutumwa yari afite umudamu mu Bugande hariya hafi za ujya zambarara aho bintu bita za ujya mbarara Uganda nanagiyeyo barara mu Ngenya ahantu bita mu Ngenya mu Ngenya za Uganda urenze isoko ryame mu rukomeza ka mbarara niho naje kuba uwo muvugabutumwa rero wajeyo yazaga kubafasha aza kuba inshuti na mama muganiriza ukuntu afite umudamu Uganda noneho nibwo mama yaje kumuganiriza amateka yanjye yambayeho arangije amubwira ati inama nakugira ni ko wafata umwana wawe ukamuzana aho ngaho za Uganda madamu arahari akamwigisha gukora capati n'ukuntu bateka amagi byose akajya abikora aramubwira ati amagi yatangiye no kuyateka yatangiye kuzunguza kuko akazi k'Ubuyede karamunaniye mugira inama yo kujya ateka amagi nibwo natangiye kujya neka amagi kakazi k'Ubuyede kananiye ntangira guteka amagi incuruza ku Ruyenzi manuka za Kamuhanda n'isoko ryaremye nkajyana mu isoko Imana yo mu ijuru ikagenda ica inzira z'uburyo nakwishyura iyo nzu nakenera niyo n'urwo rukweto nkarugura nakenera n'uwo mwenda nkawugura Imana yo mu ijuru ikomeza kundinda indinda no kugira ngo ibyo bitazajya binkubita hasi Imana yo mu ijuru yarahabaye indinda no gusara kuko icyo gihe nkimara kuva mu miryango wamaze kunyanga nibwo nyogokuru wanjye akomeje kujya nyoreza imyuka itandukanye kandi nibwo na mukadata akomezaga gukira iki kunyanga noneho mu kunyoreza imyuka yanyorezaga imyuka y'ibitega akanyoreza imyuka umwuka wa paralize akanyoreza kuba debile akanyoreza kuba umusazi kunyoreza ibintu byo bimeza mu nzu kujyanagira aho ngera noneho nihuse ahantu naje gukirizwa ubwo nanone igikakene ndakirengeje ahantu naje gukirizwa
nahantu na navuye aho muri Uganda byanze nza njya nsubira ku Kamonyi kuko Uganda nabwo bakomeje kundoga bumvisha amateka ko nagiye mu Bugande bandoze mu Bugande ngera mu Bugande nakoranye n'uwo mugore amasambu sarahomba amajyarahomba none umugore arambwa ati mfite agahinda k'uwo mugabo uba mu Rwanda wo mugabo wanjye afite undi mugore mu Rwanda yita ku rugo rwe nge ntagajya nyita none aramuhamagara amubwira ati ko dushonje ubwo mugabo akajya muko kandi ngo yakoraga iki Imana ni babandi nyine baje binzaduka yari afite abagore benshi ahantu hose yageraga yateraga umukobwa ita barahari nabo ubwo ngubwo uwo mugore uri mu Bugande yaraciye n'ubwenge kuko nawe yarababaye aravuga ati reka mubwire mu Rwanda narasonze nyiri umunyeshuri ndahababarira nzemera mfire mu gihugu cy'Ubugande inzara yo mu Rwanda sinayikira n'ubundi no kubona akazi mu Rwanda babikumi ariko ambwira ndamubwira ati rero ni ukwihangana tugasenga noneho aravuga ati sano hafi hari ahantu haba urusengero arambwira ati urusengero ruhari ni urusengero ngo rw'abaporoso anyere ku musozi rubamo nako ni kuri ati urusengero rw'abaporoso ndamubwira ati nzabipanga ngeyo bitewe n'ibyo bibazo bigatuma najyayo igihe hantu byaje kugenda aho bimaze kuzamba ibyo by'amacapati bimaze kwanga ndibuka ndavuga ati nigeze gukora mu Rwanda rw'inzoga ku Ruyenzi uruganda rwa ingufu rwatangijwe burana n'abagande z'inzoga z'amarikeri nigeze kurukoramo nabwo mu kurukoramo dukoramo imyaka ibiri umwaka wa kabiri yongeye kuhava banerereje ibitega ndakubwiye nanyweye ingufu sinari nzi kunywa inzoga nanyweye inzoga icyo gihe ngenda nsinze nasinze ariko icyo gihe nasinze so banyirukaniye ahubwo mu kunyirukana banyirukanye numva ibintu bimbwira ngo fata inzoga uze kunywa ntugera mu rugo fata icupa rimwe none mfata inzoga mu ruganda barabibuje gusohokana icupa bahita banyambura 2025 yuko nasohokanye agacupa kamwe k'inzoga hari akayoga nakonaga kunywa bitaga kareyari twa ducupa twaga mu duparasitike dutoya turiho n'udufuniko tw'umutuku bakitaga kareyari niko nakundaga kunywa niko nayo nsohokanye twakoraga n'ubuyaga bitaga vuduka buriya buyaga bitaga vuduka ubwo bakoraga mu Rwanda noneho ikibazo cyaje kubamo ni kimwe aba umubosi w'uruganda yarankunze kuko yabonaga ndi umuntu ucecetse ndi umuntu ufite ikinyabupfura na akama n'amafaranga ahantu nkayajyana akambwira ati ni ngwino arambwira ati se uzi koza imodoka no mukiramba buraneye naraciyemo ati ndabizi mwogereza imodoka aranshima aravuga ati koko uri umuhanga uzi koza imodoka noneho nabyo nibyabanyura abakozi bo mu Rwanda bakanyaga umve satana ndwanyije impande zose noneho kumva ngo kibamba yaragukundaga noneho kuko mu bose ari mukuru bamwitaga kibamba ngo ngo niko turi gupfundikira inzoga twazipfundikirisha zaga amaboko ngo ibaze ngo bose mukuru w'uruganda ngaragukunda mwamenyanye gute ku bose w'uruganda na mukozi wo mu Rwanda bajya bavugana mwamenyanye gute none harimo n'abakobwa b'indaya bitwara ukuntu bambara ubuntu bw'ubimini baze gutereka amaso bayaterekera abagabo nyine bose nabavugisha none nge banyitaga yanga muri urwo Rwanda nge banyitaga yanga n'umuntu wo mu Rwanda nungwe duhuye aravuga ati yanga amakuru yawe nge banyitaga yango yanga bisobanura umwana naje kubimenya nyuma abagande banyitaga yanga baranankundaga ku buryo nigiye nozaga imodoka bose akama bitanu n'umushahara uzaho noneho bikamfasha uburyo ndi bwishyurira iriya nzu uburyo ndi bwiyambike bikagenda bimfasha nibwo naje no kugura amatungo yanjye nabwo barayaroga arapfa buriya amatungo barayaroga agapfa icyo gihe narigiye ngura inkoko inkoko zimara kugera mu icumi z'amasake baraziroze inkoko imwe igapfuye uyu munsi indi igapfa gutya deregite ntaguri itungo rigapfa mu gukizwa rero mu gukizwa kwanjye urumva impande zose bari baranangatanze nibwo naje kuva Uganda maze kuva Uganda nta kintu mfite nza kwa mama ndavuga ati mama nta mafaranga mfite nkodeshereza inzu ati wapi ubwo ikibazo cyaje kubamo mama yaramubwiye mama yaravuze ngo jya kwasu uguze kujya kwa data kugira ngo azanyakire haje abayobozi ni ibintu bibabaje
haje abayobozi aravuga ati uyu mwana yaranaye uyu mwana yanze kuba iwanjye umwana kucyangarukiye imbere y'amaso yanjye ati simushaka abayobozi bandika uru rwandika bavuga ati uyu mwana n'uwawe niwe wamubyaye niba ushaka kumwirukana mukodeshereza inzu y'umugaburira n'udashaka kaba mu rugo rwawe abaturage bavuga ati umwana mwakire nibwo none batangiye kumfata nabi noneho mukadata icyo gihe nyimara kuhaza maze kuva mu gihugu cy'Ubugande yaravuze ati sabune nuzongera kuyikoraho amavuta nuzayakoraho ati tuzajya tukugaburira maze ubwo mbujya kubwira abayobozi ndavuga ati se abantu barambwiye ngo mbahirire inka ngo nasanze nyine barateye imbere baruguze n'inka n'ibiki byose bahirira inka kandi ikindi nta sabune bama nta mavuta bama ndababwira ati se mwabayobozi mubona njye nzabahuke kandi bambwiye ko nta n'umwenda bazamba ni ukwirirwa mu nka zabo nta n'ikintu bampaye ngo bazajya bangabura gusa abayobozi bavuga ngo ibyo nabyo bavuga ati ngo niko yakubwiye ati cyane turagenda arambwira ati ibyo umwana wanyu avuga ni ukuri ati mukadata ati ni ukuri aravuga ati ibintu ntibishoboka uburenganzira uyu mwana agomba kubugira ntago mugomba kumufata nk'impfubyi kandi afite ababyeyi ubwo ngubwo birangije mukadata arangije nibiryo nanone arabinkima njya kumuyobozi ubwo noneho bafakoresha inama umudugudu wose waruza amateka yanjye bakoresha inama aravuga ati uyu mwana azaramuka buraye azaramuka buza amavuta azaramuka byose nagaruka tuzabahana niko byaje kugenda ubwo ngubwo data abantu bamugira inama bamubwira ati uyu mwana ugomba kumumenya uyu mwana ugomba kumumenya none se aho ngaho niho wakirijwe mu gukizwa ndahagaruka nakijwe nzi Kigali ndagira ngo tugane ahantu wakirijwe tuzafata ikindi gice nyuma kuko amasaha yatugendanye ahantu nakirijwe nimara kuza naje Kigali bangambane ariko mukoze Kigali naje Kigali banyandikiye dosiye barananze ruswa ku murenge ko nananiranye ndo umwicanyi bananga ruswa mu kagari banangaho na ruswa mu mudugudu babayobozi bandwaniraga ishyaka babaha amafaranga bandika urwandiko rwo kundwanya nibwo naje Kigali mpamagara mama ndamubwira ati noneho ko bagiye kumfungisha ati noneho ko intambara zabaye intambara mu miryango mama arambwira ati ari mu muryango tuziranye hari i Kigali hano Kimisagara mu Kovi bavukana uwo mudamu bavukana yaje gupfa ariko ahasiga umukobwa n'umusore abo ngabo nibo baje kunyakira nabwo uwo mukobwa arandwanya kugera i Kigali ni akazi nari mfite noneho ikibazo cyaje kubamo hari umuturanyi twari duturanye yakoraga kwa Mutangana ari umukarani arangije aravuga ati ibibazo mfite ni byinshi kuba ufite imiryango yarakwanze n'umuntu uje w'umuvandimwe ngo uhabe na wawe akakwanga hari ahantu kwa Mutangana aba bakire bahahira ku isoko ujye uzubatwaze wenda uzajya ubona ukuntu ubasha kuba muri Kigali ubashe no gukodesha ghetto ubashe n'icyagutunga nibwo naje kujya kwa Mutangana ndahakora maze kugeza mu mwaka umwe nkajyanywa izo nzoga n'ubundi nkatanya kujyana mu Kigali cy'abantu b'umujyi ntangira kugira imyitwarire itari yo ariko Imana iza kubona ibona ko igihe cyo gukizwa kigeze nibwo naje kujya guhaha mu gitondo ndabyibuka ndi gukorana n'umuntu bita Sitivari hirya yo kwa Mutangana mahurira n'umuntu w'umuhanunzi w'umugabo arangije aramanurira arambwira ati aturanze yaramubwiye ati amakuru yawe ati ni meza ati ngwino tuganire ndamubwira ati ndi mu kazi nindangiza akazi ndaza arambwira turansanga no mu badamu ari gucuruza inyanya arangije arambwira ngo none senga amakuru yawe ngo ni meza ngo uranze se oya ngo nago nkuze arambwira ati se ati amakuru yo mu muryango ati nyine amakuru yo mu muryango ati nyine n'abantu bandwanya si meza ariko namushubisha arambwira ati rero mva ku Imana imbwiye ndamubwira ngo Imana iravuga icyo kintu cyarantunguye ndamubwira ati Imana irakubwiye
inga Imana iravuga ati Imana kandi irambwiye gira amatsiko yo kumva ukuntu Imana ivuga arangije arambwira ngo Imana irambwiye ngo ibintu byose wanyuzemo ngo yarakurinze arambwiye ati Imana irambwiye ngo imiryango yarakwanze yose ngo uburi inshuti n'abavandimwe ngo nicyo gituma ngo uri imfubyi ngo ariko ku ruhande rwayo ngo ni umubyeyi wawe kuko arakurengera amanywa n'ijoro ako kantu katuma nongera kuyikunda gatuma nkunda kurushaho kuyikunda ariko gukizwa ntabwo byahise biza nakomeje gushidikanya ndavuga atari ku uyu muntu sanekeye umutwe baza umuntu ariko Imana iravuga arambwira ati Imana iravuga ati se ibintu yambwiye koko nibyo ati nibyo Imana iravuga abantu be basanzwe bazi iby'ubuhanuzi arangije arambwira ati Imana irambwiye ngo nibwo imiryango yakwanze ati ariko nta muntu uzakuruta mu muryango wanyu kuko ni wowe ubaye uwa mbere wayubashye abandi banze kuyubaha arambwira ati Imana wo mu ijuru yagukurinze urupfu rukomeye cyane arambwira ati Imana irambwiye ngo Imana yo mu ijuru yagukuyeho imanuka ikomeye bayi barakuroze buriya n'imanuka baraziroga arambwira ati Imana wo mu ijuru yakurinze gupfira mu buri rukenyutse umubiri waraboze utabasha no kweguka huri ujega amashyira n'inyo ibyo byose anabimbwira ati Imana wo mu ijuru yabikuyeho umuntu ashaka kukuroga abora umubiri inyo zikaza amashyira akaza ugapfira mu buriri urwo rupfu rw'agashinyaguro Imana yaronkuyeho arangije arambwira ati Imana wo mu ijuru yakurinze gereza arambwira ati iso yashatse kugufungisha ati nibyo ati cyane ati yakwandikishijeho n'impapuro mpimbano ati cyane ati nibyo yagutanzeho ruswa mu buyobozi mu mudugudu ndakubwiza ukuri yananzeho ikintu bita amafaranga ngo nzapfire gereza nibura yashakaga imyaka itanu ko nzayimara iwawa noneho nyomba kumi iwe yangiriye n'inama yo kunshika yo kuvuga ngo ucika agenda wa wundi uba wungirije umuyobozi w'umudugudu yarambwiye ati cika agenda ati mwana wanjye ati sindi mubi ngo mbe nakugambanira ati cika agenda kuko ibintu bakukoreye ati ni bibi bagukoreye dosiye mbi ati barakunywereye icyo bita kukunywera aha wenda natukira aho ngaho reka tugane ku musozo wenda tuzagaruka utubwire uburyo ki Imana yakugize umuhanuzi utubwire uburyo ki wagiye ucika aho hantu hose narindi gushaka kugira ngo umenye uburyo kiwaje gukizwa ku mukoko uwo muntu waguhanuriye akimara kuguhanurira nibwo wahise ujya mu rusengero wahise ujya mu itorero ryiwe cyangwa kuva uwo munsi nibwo Yesu ukizwa uyu muntu Imana yamyoreje bwa mbere ntabwo ariko nahise nyizwa kuko buriya byafashe igihe kugira ngo nyizwe uwo muntu niba abantu Imana bayoreje bajya kubwiriza mu muhanda mu masoko yambwiye ko kubyara ibyo abantu babapinga buriya buhanuzi bwari bwo arangije Imana yo mu ijuru yoreza undi yoreje umudamu uwo mudamu ari umuzunguza ari kwicuruza gutya azunguza umuzunguza yaramanuriye yambwira ibintu by'ukuri noneho byanyabyo arambwira ukuntu mukadata ambwira n'ibyo nyogo kuri yankoreye byose arambwira nsanga nibyo arangije arambwira ngo Imana iramubwiye ngo Imana yarambwiye ngo Imana iramubwiye ngo ngo yuko Imana ishaka kunyizwa niko ngo Imana arimubwiye ndabyibuka icyo gene ndi mfite umubabaro nifite agahinda arangije arambwira ngo Imana yo mwijira amubwiye ngo ko nzaba umukozi wayo arabimbwira ati uzaba umuvuga butumwa arangije anambwira ngo uzaza kubwiriza naha kandi koko aho yambwiye niho nahereye mbwiriza ibyo byose ambwira ngo uzabwiriza mu masoko uzabwiriza mu mihanda ngo igihe kizagera ngo uwiteka ngo akwagure ngo aguhuze n'abanyamugisha byose arabimbwira ngo uzabwiriza mu mahanga no mu Rwanda hose ngo ndetse ni no kuzagenda uhanura nibwo rero igihe cyaje kugera Imana intumaho umuhanuzi nazi w'umukobwa ansangaho nararaga muri geto noneho mu kunsanga muri geto ahantu haje kuba igitangaza gikomeye ibaze Imana ihoreje umuntu ahantu aho wabaga kandi uwo muntu ni umuzi arangije arambwira ngo Imana yo mu ijuru ukuntumyeho ngo kizwa ikugire neza ugutabare ikurinde ibigirwamana byo muri mu muryango ikurinde za nyabindi zikujengereje arambwira ngo hari ibintu bikurimo mu mubiri kugira ngo ananyemeze neza yarambwiye ngo hari ibintu bigufata umugongo nubashe no kweguka ati cyane arambwira ati iyo ugenda wumva amajwi ati cyane ati iyo uri mu nzu wumva ibintu biguhamagara mu izina ryawe ati cyane ati wumva ibintu kuri batati cyane arambwira byinshi
arambwa ati Imana mwijijuru ishaka kukizwa ukava mu byaha ukava mu bigirwamana bya zakarande ngika kugira neza ikagutabarika guho buzima ngo kuko na buzima ufite ibyo bintu byose rero arabimbwira nibwo naje kugira igitekerezo ndavuga ati abantu bose Imana yo mwijuru anyoherejeho ubundi Imana anyoherejeje nk'abahanuzi benshi bageze ngo kuri batanu none nibwo naje gufata umwanzuro wo kujya gusengerana mu cyumba ahantu mu cyumba nararitswe n'umukecuru wari uhari numva abantu bavuga ahantu mu cyumba hari umudamu usenga w'umunyamasengesho ndangije ndagenda nawambwira ibindi nibwo gutyo natangiye kujya nyizwa batangira kunyigisha ukuntu batura ibyaha ntangira kwata ugenda ukizwa gutyo uza kwisanga mu itorero rya DPR warabatijwe muri iri torero narabatijwe barabatiriza bara mu mugirugu niho nabatirijwe naje kubatizwa nuko imbaraga z'Uwiteka zikomeza nziza Imana ikajya imbwira amasengesho nzajya nsenga Imana ikambwira umwanya ishakamo nkawubahiriza nangira kujya numvira Imana Imana ikankuraho impanuka Imana ikankuraho kuba umusazi na gereza bakajya bandoga ngo ngagereza Imana igenda ikurinda muri ubwo buryo mbo tuzagaruka mu gice cya kabiri cy'ubutumwa cy'ubuhamya tuganira utubwira uburyo k'Imana yaje kugira umuhanuzi natubwira n'ibindi byose twagiye dusa nkaho dusimbuka bitewe n'umwanya hanyuma reka tugushimire murakoze cyane reka tugushimire tugusabe nimero za telefone ko hari umuntu ushobora gukenera kuba yavugisha kuba mwasengana se yakubona gute telefone yanjye ni ya MTN 0783 5 5 6 8 5 kumba nabwo yambona kuko ino telefone bamari umuntu wese ukeneye gusenga umuntu wese ukeneye inama y'ukuntu yaza mu gakiza umuntu wese ushaka kuva mu byaha ni ibintu Imana yamaye na kumugira inama kumuyobora inzira y'umucyo yariyo inzira ya Yesu y'ukuri yaguhamagara yamamagara noneho rero reka no gusengera abantu unabyo mbigarutseho kuko Imana mu ijuru yamaye n'Imana zo gusengera abantu barwaye abadayimoni bagakira yamaye n'Imana zo gusengera abasazi bagakira yamaye n'Imana zo gusengera abantu bafite za nyabingi n'ibitega bagakira kuko ari ibintu nanyuzemo z'umubabaro wabyo ubwo nyine umuntu uzajya wizera ko ari Imana kuko yamagurukije abantu bajye birinda gupinga azaguhamagara kuri iyo nimero reka tugusabe rero usenge tugana ku musozo yego Uwiteka Mana yacu turagushimiye mu izina ryawe hindure umuntu wese wumvishije ubuhamya ahinduka ave mu byaha umuntu wese wumvishije ubuhamya ave mu bigirwamana amenye kuri Imana igira neza amenye kuri Imana ikiza abadayimoni amenye kuri Imana ikiza ibitega amenye kuri Imana ikiza za nyabingi amenye kuri Imana ikiza ibisazi amenye kuri Imana ikiza za nyabingi amenye kuri Imana ikiza za debile amenye kuri Imana ikiza abantu bagize paralize abaganga baravura ariko Kristo niwe wa muganga mukuru Kristo ni umuganga uvura iby'abaganga bananiwe Kristo ni umuganga uvura iby'abantu bananiwe Kristo ni umuganga uvura ibyatugoye ni Kristo avura agahinda Kristo avura umubabaro Kristo avura indwara zikomeze mu mibiri yacu abaganga bananiwe mwizere Kristo kuko ni ushoboye byose ndabashimiye abumvishe iki kiganiro kandi Imana yo mu ijuru bagire neza ibaha imbaraga nabo dufatanyije umurimo Imana yo mu ijuru ibaha umugisha ibaha imbaraga n'aba banyamakuru dukoranye iki kiganiro Imana yo mu ijuru ibagirire neza ibakomeze ibagure namwe Yesu abaha imbaraga zo kumwegera bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo amen.